Aba bantu bahora badusakuriza, turaturanye, dutuye hano inyuma yabo, ariko bahora badusakuriza buri munsi, buri munsi, buri munsi. Nta na rimwe tujya tubona agahenge kubera aba bantu. Ngewe aba bantu, igihe umugabo yambwiye ikibazo afite, ndangije ndamubwira ngo azaze mwereke ahantu bagende babavure, bashobora kuba bafite ikibazo bakaba barabaroze. Urabona, imyanya myibarukiro y'umugore urayizi? Yego. Ubwo rero gutera akabariro nawe ntabwo ari umuntu wowe wakirirwa umpaza byinshi. Umugore ngewe iyo tugeze mu buriri nkagera igihe cyo gutera akabariro, njya kubona nkasanga ni nk'ishyamba, urwiri mbese. Urwiri ntisinzi niba utarwumva, rukunze kuba ahantu mu misozi ku butaka bukomeye. Yaratubwiye, natwe turabizi. Yaratubwiye ngo ajya kureba ku mu gitsina cy'umugore we ngo ugasanga ni urwiri. Twebwe rero ntitubisobanukirwa kubera ko ntabwo twabwira umugore ngo natwereke. Oya, igitsina ntabwo gisanga, usanga ari urwiri. Ataha atinze yishwe n'inzoga kubera agahinda, ariko nanjye ni ukuri, nanjye sijye umutima, nanjye wenda guturika, nabuze icyo nakora. Twarivuje, amafaranga amaze kudushiraho, tujya ahantu hatatu hose bakaturya amafaranga, bakatubwira ngo barandoze, barandangira umuti, bikaba iby'ubusa. Ngewe nkurikije ikibazo uko kimeze, ni uko wenda nta n'ubushobozi ntaguha n'ibirenze n'amafaranga, kuko kuba uri umuntu w'umugabo witwa ngo ufite umugore ukamara amezi 6 udatera akabariro, se urumva atari ibintu bibabaje, muganga? Ye mugabo, wowe urinde? Ndahiye we, ndahiye we. Wowe urinde, urinde ukwemuka? Ndahiye we, urambaza kandi uri kuntwika aho se uri? Urinde, kumpamagara. Urinde? Wowe uri kumpamagara urinde? Justin uramuzi? Ko urumva uri kuntwika. Ndakubaza, Justin uramuzi? Ndamuzi, ndamuzi. Wamuhoye iki? Namuha amafaranga yanjye, musaba ko turyamana arabyanga. None wamugize kuriya? Njye wabikoze, ariko Ko ngiye kukwica nawe. Oya, ntunyice. Ndakwica. Ahubwo uri kuntwika, uri kuntwika. Mbabarira, mbabarira. None se ko ajya amafaranga yanjye akatayampaye? Wowe witwa nde? Njyewe ntabwo nakubwiye izina ryanjye. Ntabwo wabwiye izina ryawe? Ntabwo nakubwiye izina ryanjye. Ahubwo ndamuzi uwo Justine. Si wendagije? Ntabwo mbishaka, ntabwo mbishaka. Si wendagije? Shaka. Yego, winyicane, winyicane, ni njyewe Wareka ndagije. kubivuga nkwice. Ni njyewe ndagije, ariko impamvu nyine nabikoze, namuhaye amafaranga yanjye, musaba ko turyamana arayanyima, yanka no kumpa ibyo namusabye. Ubwo rero ibi bintu ntuzongere kubikora, kandi nongeye kubikora ubwo nanjye ngiye gukora ibyo nshaka. Mbabarira, ntabwo nzongera we. Ntunyice, ntunyice, ntunyice. Urinde se kuri kuntwika kuri Genda muganga, genda Uranyishe. muganga. Uranyishe, uranyishe we. Mbabarira, mbabarira, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera, mbabarira. Ni ukuri ibintu mbonye birantangaje. Nari maze amezi 6 yose naseka, mwabibonaga namwe pe. Nari mbabaye, ariko mbonye igitangaza. Uyu muganga, Imana imuhe umugisha, mbese imwongere ibintu byinshi pe. Ankoreye igitangaza, arongera aransekeje.